Rashidi Mutebi utanze pasi hariya, birakomeye mu izamu hariya, arawurabye, igitego! Igitego cya mbere cya Etincelles gitsinzwe na Mutebi Rashidi ku kazi gakomeye cyane kari gakozwe n'abantu bo hagati. Kuko bimeze rero, ati nimwicare hanyuma mumbele. Yabigishaga, ubona ko celebration, ati mutuze mwebwe, asa n'utanga amasomo, ariko ni akazi gakomeye cyane gakozwe n'umusore Mutebi. Ni ballon babambuye kuri contre attaque, abasha kureba neza ko Mumbele Claude Saiba ahagaze neza, ahita awutanga. Abakinnyi bo bari bibajije yuko ari yaraririye, ariko nibyo twavuga ko Mumbele Saiba n'umukinnyi ukinisha ubwenge cyane, yari yamaze gusoma neza uburyo trajectoire ya ballon, agenda neza aritonda cyane. Igitego cy'umwataka, azamura agapira pisine, twabona ko umunyezamu ari imbere. Dore ahangaha, oriye kugira ngo ajye kwataka umupira, umusore Felicien nako Clement arazubara. Clement yibajije ko ari yaraririye hariya, hanyuma umusore aradokora gatoya, aritonda, ahita akina vuba amaze gukora contrôle ya mbere. Nk'uko bimeze, igitego cya nyoye tayari ku ruhande rwa Etincelles. Kandi nta na hors-jeu irimo kuko yaturutse inyuma. Ngaha ni ibyishimo ku bakinnyi b'ikipe ya Etincelles ndetse n'abafana. Igitego cya mbere bagiye kuruhuka bafite igitego cyabo. Turebe Marine niba cyishyura mbere y'uko igice cya mbere kirangira. Gura ifatabuguzi rikunogeye aho uri hose mu gihugu ukoresheje MTN Mobile Money, Tigo Cash, Airtel Money cyangwa ugana abaduhagarariye mu gihugu hose. Azam TV, imyidagaduro kuri bose.